Niko. Reka nikomereze. Noneho uze tugende ahantu uyijyanye. Tugende unyereka ahantu uyijyanye, nanjye mfite amatsiko yo kunyereka ahantu iyo hene uyijyanye. Haro boss. Yaje nari nyizanye. Ye. Kijyanye muri gato, bro. None Kandi muri gihe ntabwo ari none se ugiye kuyikoresha iki, Shumi? Barimo kumenya ngo ngiye kuyikinga, kandi ntabwo ugiye nigenda. Ngize ukuri, uyijyanye. Wamutinye. 35,000. 30 se? Ihene y'abandi uri kuyigurisha kuri telefone? Ni no kuyigurisha, ni no kumva noneho. Oya bose. Ntabwo No mu rugo. Mu rugo he? Warasaze wowe? Izi perezidansi ni izawe? Nese wigeze ufata ninga amahene? None se uyijyanye ko muri ufite na perezidansi ugiye kuyitira? Nimba ni igihene, ibyo birakureba. Izi si perezidansi ra? Perezidansi. None se ni izi? Reka tugende neza. Arakujyana he? Ni None se buretse. Oya, uretse mbwira. Kuyijyana ihene y'abandi. Ihene. Ihene nayo ikora, nayikinga. Urayitinga, ntabwo uri buncike n'iyo hene. Nta kibazo. Ugiye kuyitinga kandi nakubonye. Wibye ihene y'abandi. Tujye hehe? Tujye hehe? Tujye niko tujye. None se izi puridansi? Ngiye kuyigurisha basi. Izi puridansi ni izi? Ariko aragurisha. Urayigurisha ihene kandi ufite na puridansi? Umva, ngiye kuyigurisha njyewe nese si Ugiye yanjye. kugurisha ihene ihetse Wowe ku mugongo. ufite puridansi na none puridansi wowe, ufite ahubwo puridansi wowe none ugiye kuyigurisha. Buretse iyi hene ujyanye. Ugiye kuyigurisha na puridansi zihari, uri umuntu w'umugabo. Ni ikiremwa nacyo. Ukijyanye se ko mbona uyihetse? Waburetse umbwire ukuntu ngewe iyi hene, umbwire ahantu uyijyanye, nimba ugiye kuyitinda, nimba na puridansi noneho ziri kugaragara. Niko ugiye, waburetse wowe nyine iyo hene. Oya, buretse nta mahoro mwana, nta mahoro kuri iyi hene ntabwo. Ntabwo ngiye ndi bugeme. Ntabwo ucike. Uri kujya he n'ihene y'abandi none? Ihene se ibaye umwana? Uretse ndibi. Ntabwo ngibanduza, sibyo, ntabwo ngibanduza. Iyi hene sinyizira, iyi hene ndayizi, ni ku isoko. Se ku isoko batinga amahene? None se wenda uri umutinganyi, uri uje gukora iki na puridansi? None se hano uri kuza urabona ari kuri hano, ni kuri bushe, hano ni Nyabugogo. Ndakuzi, uri Kayusi kandi ndabizi ko uri umutinganyi. None se ugiye gutinga n'ihene? Ihene. Ihene se nyikinze wowe ndabikureba? Ariko bro, noneho ugeze ku mahene shuri. Hasi mu isoko se? Mu isoko se hari busheri hano? Iyi hene murama ngahe? Wowe warasaze bro. Ihene murama ngahe? Warasaze man. Ntabwo nasaze. None se bite byakumva utari sérieux shuri? Banditse mwana nk'icuruza ihene ukababarira. Erega nawe yatuje ihene, uzi ko yatuje ihene? Nawe yatuje, wagira ngo yageze kuri busheri. Mbabarira. Oya, mbwiza ukuri. Oya, mbabarira. Reka tuganire, iyi hene uyiganire, mbwiza ukuri, reka tuganire. Baburetse izi puridansi ko nzigukuye mu mufuka, uzi iyi hene uyijyanye? Uyijyanye? Iyi hene, urumva, nyijyanye kuyigurisha, cyumvikana. Kumva ntabwo ufite, ni iyawe. None se ko wayihetse mu mugongo, urabona ari umwana wahetse? None se niba kuyinkoza nyine, reka njye ntabwo nakuyikorera, yewe nayijyanye kuyigurisha. Njyewe nkubonye hariya hepfo uyifata uyizitura ugiye kuyitinda, ahubwo ndi kwibaza ngo uyijyanye ahagana he? Ntabwo, reka ntabwo ucika, nakubonye. Noneho uri sérieux, noneho neza neza ugeze no ku mahene, uri sérieux, noneho neza neza ugeze no ku mahene, uri sérieux. Niko uri sérieux koko, uri sérieux, noneho ugeze no ku mahene shuri. Ntabwo ari iya ino hene, ntabwo ari iyawe. Kandi ubundi wowe ihene gute? Ihene y'abandi uyijyanye, uzi ko banagukubitaho, uzi ko twanagu Izi piridase. Izi piridase. None nizi ugiye kwambara kugira ngo uyikoreshe? None se urinda no ku ihene, noneho wamutinganya? Iki kintu si igisazi? Iyi uri kuyisimbiza, urabona ari umwana uri gusimbiza wowe? Uzi ko wayivuye? Uzi ko kirimo kirayisiga. Uzi uyijyanye? Niko uri sérieux man bro, ugeze no ku ihene, noneho biri sérieux. Mwakobye kino kintu gihetse ihenera, wowe uraheka ihene ugiye kuyitinga noneho. Niko. Reka nikomereze. Noneho uze tugende ahantu uyijyanye. Tugende unyereka ahantu uyijyanye, nanjye mfite amatsiko yo kunyereka ahantu iyo hene uyijyanye. Biri sérieux, ni ukuri kw'Imana, ugeze no ku mahene noneho neza neza. Ubu se iyi Yaje nari nyizanye. Ye? Kijyanye muri gato, bro. None ugiye kuyikoresha iki, shumi? Ariko ihene yawe kandi ntabwo ugiye akaba yihetse. Ngize ukuri, uyijyanye Wamutinye nawe. 35. 30 se? Ihene y'abandi uri kuyigurisha kuri telefone, urimo kuyigurisha, ni no kumva noneho. Ariko ntayigucikane maze. Ntabwo No mu rugo. Mu rugo he? Oya, iyi hene ndayizi, iyi hene ndayizi, aho wayikuye nahabona. Wowe ugira ihene? Uri kubeshya, ugira ihene wayibye se? Uyu muntu wayibye uri se? Niko. Ntayigucikane, brother. Tubanze twumvikane neza. Nta kibazo, cyumvikana. Uyijyanye? Aho kugira ngo ngibuze amahoro, ndayisubiza mu rugo. Ahubwo tugende uyisubize aho wayikuye, urayisubiza aho wayikuye, kuko ntabwo ugiye wancika. Reka reka, ntabwo bishoboka, kandi nakubonye urashaka kuncika, kandi nakubonye. We nakubonye, none ushaka kuncika. Nta pejasi zirimo, ntazo, oya. Oya, none se? None se uyijyanye? None agurisha ihene, Prudence. No uyijyanye? Kandi Ngwino nkwereke aho zijyanye. Uyijyanye? Ngwino, nusanga rwumva ntayifitiye ibyangombwa. Ibyangombwa si ihene, hano ni kuri boucherie ukijyana. Iyo ujyanye ihene ugenda wayihetse mu mutwe. Uzi kuri sérieux mwana, niko uri sérieux neza neza. Tuguhereza amahoro kandi mbona uri kugenda uhetse ihene wowe. Nayibye iwanyu se? Wayijyana hepfo mu kigunda. Oya. Kandi twakubonye, ahubwo ugiye kuyita, wowe ugiye kuyitinga, wowe ugiye kuyitinga, nakubonye. Abajene bakubonye. Urumva ugiye kuyitinga none, kuko ufite Prudence mo hano, urumva wowe ufite Prudence uri gushaka gutinga ihene noneho. Ajijisha. Uri kujijisha abantu kandi ufite Prudence. Banze mbone n'uyu muntu wambwiye ko akeneye ihene. Uwuhe se ukeneye? Ari hano imbere. Hehe se? Noneho nutamubona turasubira inyuma, njyewe urumva ihene n'ibindi. Ntabwo uri buncike, ariko ntabwo uri buncike. Unyereke uwo muntu wayigutumye, urumva uyinyereke ukuntu ugenda ushaka gutinga ihene y'abandi, ufite na Prudence mu mufuka nazibura. None se utinga Prudence, utinga ihene ufite na Prudence mu mufuka, ngo ugiye kuyigurisha? Hasi ugeze no noneho ugeze noneho no mu hene noneho. Erega wagira ngo uri, uzi ko uba muri sérieux, man? Man, muri sérieux, ni ukuri kw'Imana. Wowe urashaka gutinga ihene ku mugaragaro, abantu bakureba. Turi kugenda. Ariko wowe udusobanurire ahantu ujyanye. Wowe ugiye kuyitinga, kuko nabonye ufite Prudence ngizi hano. Wowe uri gushaka kujya gutinga ihene, wowe ufite Prudence, ukayijisha abantu ngizi. Nawe sinzi Prudence nizi. Ugiye gutinga ihene noneho unikingire noneho, uri sérieux, bro? Niko shumu, uri sérieux, man? Prudence zo kwambara ngo utinge ihene? Tugende, tugende. Wowe urashaka, wowe uri gutinga ihene ku mugaragaro. Wowe wabwo turanagukubita biri sérieux, bro. Turanagukubita biri sérieux wowe, kandi nkubonanye Prudence wowe. Wazibonye ariko. Njyewe nkubonanye Prudence ushaka gutinga ihene, none uri ushaka, uzi ko n'iki wazibyaho wowe? Ufata ihene abantu bakureba. Urabafata ku ngufu. None se singizi? Dore ngizi Prudence, singizi. Wowe urafata Prudence ugashaka gutinga ihene, wowe umuntu w'umugabo ushoboka. None se wayikuye? Niyo mu rugo, ni Iyo mu rugo kandi uyihetse, urayiheka uyishyira hasi se, ukareba kugenda wayihetse. Mu mujyi uje kwiba hano. Uri sérieux ko niko? Ndavuye he? Mbese njye sinzi hagana. Uzi ko uri sérieux wowe wese? Ntabwo ziguze kuri uyu mumama. Uyu we? Uyu mumama. Dore ngizi Prudence, ngiye mubonye agiye kuyitinga. Oya, izi Prudence Ngiye mubonye agiye z'uyu mumama kuyitinga. zikugurishije. Kandi ndabizi ko uri umutinganyi wowe. Zikugurishije. Urumva? None se singizi? Urabihakana ko atari ngizi? None se singizi? None uri kubihakana? Ehe, dore ni ihene, dore ngiyi ngaho. Noneho hibaze, none urongera kuvuga iki? Urongera kuvuga iki? Urongera kuvuga iki? Ndashyira hasi ibyanjye. Niko urayishyira hasi gute kandi ibyo nkubonye ugiye kuyitinga? Ngewe nkubonye ugiye kuyitinga, none uri guhakana kandi Prudence ari ngizi hano. Uri umuntu w'umugabo noneho. Wowe uri umuntu w'umugabo, uri kuvuga ngo uri kugenda uheka ihene. Niko. Kamaze maze na hene. No uyijyanye bise ibanza umbwire ahantu uyijyanye. Niko ni iyawe kandi ugiye kuyitinga. Ngewe nkubonye uri kuyizitura none ngo ni iyawe. Ngewe mubonye agiye kuyifata ku ngufu, dore ngizi Prudence, dore ngizi. None se ihene igira sida? Niko ihene nayo igira sida ngo urikingiye? Ihene irakigira ubundi. Subiza icyo kibazo, ihene igira sida shumi? Ihene igira sida. Reka tugende, urumva? Oya, buretse tugende. Igihe twahereye umbwira ngo tugende, turi kugenda, turi kujya he? Igihe wahereye umbwira ngo tugende, turagenda tujya he? Ari umuntu ugiye kurya. Igihe wahereye ngo tugende, tugende. Ihangane, ihangane mwana. Nihangane kandi uri kumbwira ngo tugende. We twahereye kuva ryari ngo tugende, tugende, ntituragira aho tujya. Tukakwereka abana bafite nyashi kurya. Niko wowe urarongora ihene uri umuntu w'umugabo, nta soni? Noneho na Prudence, noneho na Prudence uzifite. Niko. Oya, nta hantu ari buke, nta hantu uri buke. Hari umugabo twahanye gahunda. Mwahanye gahunda he? Mwahanye gahunda he? Mwari mwahanye gahunda he? Uwo mugabo ni uwa he mwari mwahanye gahunda? Ntabwo nta muntu urongora ihene, ntibishoboka. None se zino Prudence ni iziki? Izi Prudence ni iziki? Si ngizi ni iziki? Wowe uri umuntu w'umugabo wo kurongora ihene, nta soni? Kandi uri umutinganyi wowe. Wowe mba mbona uri umutinganyi wowe. Wowe uri umutinganyi, ugiye gutinga n'ihene noneho. Ntabwo ngiye gutinga. None se ugiye gutinga iki? None se ni iziki se? Reka nyisubize, urumva? Reka nyisubize mu rugo basi. Ahubwo tugende uyisubize aho tugende uyisubize, tugende uyisubize pati, tugende uyisubize, tugende uyisubize yo bro. Niba bamaze ihene z'isantire uzirongora, ihene igira sida wowe. Tugende unyereke ahantu wayikuye aba ari uyisubize. Ihene igira sida wowe. Afite nyashi. Ugeze aho urongora ihene kweli? Ugeze aho urongora ihene? Tukomeze tugenda, tugenda, tukomeze tugenda. Ngewe icyo nzi cyo ntabwo uri buncike utanyeretse. Uranyereka geto wari ujyanyemo ihene. Uranyereka geto wari ujyanyemo ihene. Geto wari ujyanyemo ihene urayinyereka shumi. Ariko si uwabuze ibyana ubomora wakire. Uwabuze ibyana ubomora kugira ngo ujye kubomora ihene. Aha yizituye mu gisambu. Niko. Njye nakubonye ahantu wayizituye. Ugomba kugenda ukayihasubiza wa kintu. Urashaka kurongora ihene nkuriya. Nta soni. Izi Prudence noneho. Nta soni, urashaka gutinga. Urashaka gutinga ihene. Niko. Uragenda uheka ihene. Ukanayisimbiza noneho. Niko. Uranayisimbiza kweli. Niko. Ugeze mu gutinga ihene noneho shumi yanjye, warebye abana bazima. Warebye abana bazima ukareka kujya kurungura ihene wa kintu. Ibaze noneho neza neza. Ese urabona ari umwana? Kurongora inyuma mu kibuno. None se niyo gahunda yawe? Wabuze ahandi urongora? Niko. Ngaho ibaze. Uragiye urayizituye, urayijyanye, wari ugiye kuyirongora none se. None se urayitinga kubera ibisebe? Aho ndeba ni ihene, papa, do. Njyewe ayizituye ndeba. Ayizituye ndeba, njyewe ntabwo yancika. Mutoya. Niko none se izi prudence ni iz'icyo wakintu? Nimba nta mugabo urongora ihene, waba uyijyanye? Afite prudence. Niko none se erega ziragaragara, izo prudence ziragaragara ko arizo wari ugiye gukinga ino hene. Ugeze no mu ihene noneho nawe ndebera muti umuntu w'umugabo ashaka gutinga ihene neza neza. Ndetse niyama amafaranga. Eh? Yagiye kuyitinga na prudence, dore ngizi, dore ngizi, umuntu w'umugabo ko na prudence uzitwaje noneho neza neza. Niko wabuze abantu utinga, abagore ko bahari, uri gutinga. Afite na prudence. None se noneho ugeze ku ihene shumi. Ariko ni ihene yari ifite nyashi hano, reba hano. Aho nawe ndebe, ariko uvugisha ukuri, buriya wari wijyanye. None se wari wijyanye? Uvugisha ukuri, wari wijyanye hino hene? None se wari wijyanye kandi usanzwe utinga ihene wowe wakigabo? Barakuvuze ko uri umutinganyi, banza usanzwe utinga n'ihene wowe. Ndebere rwose. Buriya wari wijyanye n'izi prudence uzifite mu mufuka? Niko na prudence noneho mu mufuka shuri. Uzi ko uri akasamutwe neza neza. Noneho abutinga babuze, ugeze ku ihene shuri. Tujyana cyangwa tugukure mayo. Abutinga babuze. Yayivanye mu gisambu. Sawa.